Twari dufite inka, umusaza yari yaduhaye inka, yagira inka agira ngo tubone agafumbire, tubone n'amata azajya adutunga kuko tugeze mu zabukuru. Inka iza kuza gupfa, ipfuye baraza barabagisha barajyana. Yarababwiye ntese ko inka muyibaze, ntimukwiye no kuma nibura n'ikiro na kimwe? Ngo ya, ngo nta kintu turaguha, ngo tugiye kuzaguha indi. Ndategereza ndaheba. Nta muturage wigeze urya kuri iyo nka. Tuzi ko aribo bayijyanye, ubwo twumvaga ko ari nk'ubuyobozi ahari bwari buje kuyitora. Hehe inka iri, inka munyarwanda ipfuye baranyama n'imwe bamuhaye. Ntabwo yariye ku nyama kandi yari amaze igihe yorora inka. Nayo bamuhaye. Kubera iki batamuhaye ku Simbizi, baramubwiye ngo bazamuhinda. Amafaranga barayajyanye, ntayo bamuhaye. Ubwo rero iyo baza wenda kuyamuha yari kongera wenda akagura indi, ariko barayajyanye, ntayo bamuhaye. Nta kintu bampaye, ni ukuri barazinyimye. Barambwiye ngo bazampa indi, ngo baragiye kuyigurisha, ngo bazashakira indi bayimpe. Ntabwo bigeze baduha n'inusu, nta kintu bigeze baduha. Turategereza turaheba, kugeza na n'ubu buhe twabuze agafumbire.